Yagiye kunzana kubera ko ibyo udashoboye ngomba kubimukorera nkamunezeza. Aka abagore b'inshyomotsi baragwira kweri. Ubu nk'uyu nguyu yaturutse he ku buryo ruhurura ikuzana ikakugeza ahangaha? Yandi inshyomotsi. Utari ishyomotsi isuri Wa mufuka we. We, umugongo barawuciye we. Basi so. Telefone yaraso, telefone uriya mugabo ngo ni so. Muhamagara umubwira njyane kwa muganga, mubwira njyane kwa muganga neri. Ubwo ndapfuye sasa, ubwo sasa ndapfuye rero. Ndeba wamuhamagaye. Mama, n'ubundi ntawe uri hano, mera neza, ni njye nawe duhari kandi sinakuvaho. Kigore kiri kunywa. Ni karibu. Utandamutse se? Oya, bandamutsa. Nagusoza, nta kibazo. Erega ni umuco nyarwanda, mwana muto, sibyo se? Aho humura rega, rega uranasa neza mwana mu gikombe, niko yigi. Muri mwebwe mwembi uwo bizananira. Yes, niba bimunaniye nagenda. Urantesha umutwe, nta n'isoni, niba binaniye mugende. Tubigire gute, mama? Sibyo? Ego. Turi buze guhura kandi hano mu rugo, sibyo? He, turahurira he? Umva, mbaze mubwire ikintu nshaka ko njye nawe tuganira kandi ndisereye kuri ino nshuro, mbabarira nyuma. Shit. Qu'est-ce que c'est ça? Ibintu abantu bari kunkora ni ibiki kweli? Abantu bakoranye kweli na Jerome nawe. Ndi hano. None se kuri hano? Ndimo mfata akayaga. Chéri, umeze neza? Ndaza kumera sawa, chéri. Nawe urahangayitse kuganira? Yego. Nabyo kandi nasaga n'uwabyibagiwe. Bifata nk'ibyoroshye. Urabizi neza ko nari mukunda nk'umukobwa wanjye, sibyo? Hari byinshi, ibintu biri kunshanga. Ameze ate? Ntabwo nakubwira ngo ameze ate, kuko isaha n'isaha nakumva bavuga ngo birarangiye. Chéri, kubera iki muri kuntererana? Kubera iki wanyerekaga ko nera umukunzi ari muzima, kuri iyi saha aho nera gukeneye ukaba utari kumwitaho? Nibwo nera gushaka, nibwo akeneye kumwereka rwa rukundo, kumubwira ngo umukobwa wanjye ngwe. Chérie, nubwo ari muri koma, ariko bavuga ko iyo umuntu ari muri koma aba yumva. Basi ndakwinginze, nuhagera nka papa we, abizi bazaguha uburenganzira winjira umurezi. Basi mubwire ijambo ko umukunda. Aneri, komera kandi ndahari, komera. Nkeneye imbaraga zawe, nkeneye ubufasha bwawe. Nari bari kumutera imiti ye, ya mafaranga wampaye yose yanjiranye, ntabwo bari kumutera, kandi ari guhumeka kubera imashini imucometse. Harya ngo ibi byaje bite? Ni muri iyi nzu tu, nawe ntunga urutoki, ariko ni muri iyi nzu. Ngo? Byose ni muri iyi nzu, nawe ntunga urutoki. Ni muri iyi nzu? Wambwiye se? Reka nkubwire, Neri naramuka apfuye ntabwo biri bugume gutya. Ni muri iyi nzu gute? Ntabwo biri burangire gutya umwana wanjye. Wambwiye? Ana wambwiye? Oh my God. Basi ngaho tuze umbwire. Ni muri iyi nzu gute? Amanya kurakara dufite. Ndashungurira imiti. Okay, ndabikora. Nubwo nanjye norohewe ndabikora. Sibyo. Ubu ibibazo ndimo na company ishobora kujya down ku buryo twasiga nta kintu turiho. No. Ngo nta kintu wangahe? Ubuzima bw'umuntu nicyo cya mbere. Angahe? Miliyoni 5. Agurikije imiti bari kumutera niyo bateganya kongera kumutera n'amashini ari guhumekera. Ariko se bavuga ko kubera ibintu byatewe n'iki? Mwana inda yavuyemo ntabwo yavuyemo neza. Ariko iyo ndavuye he? Ngo yanyweye. Iyo ndavuye hehe? Ni amazi. Kwa? Niya? Ni amazi. Kuri mushiki we? Ni amahano yarabaye. Ariko ibyo turabigarukaho umwana yamaze gukira. Ngo tubanze turebe basi ko ari bukire. Okay. Ndaje ndabikora. Thank you. Ni amazi. Bishoboka biti? Ese mama manzi arabizi? Cyane kumubeshya. Engineer Jimmy. Bya engineer bo byajemo ubutona. Nzoga mbana ntazi ukuntu umeze bite. Ubona ko n'inda yanjye yagiye. Kandi najyaga nirirwa ndirimba. Uzi ikihe kibazo? Ibyo by'ubutona numva. Wenda. Ni ubwa mbere ntungu ngeze uje kundeba mu rugo iwanjye. Ariko mwana byambanye hatari. Gute? Ntabwo ndamenya. Ariko tuza wigira igihunga wowe. Tuza muri wowe banzu umumeka umwuka we. Okay boss. Engineer tubutoza banzu ubundi n'umuntu w'umugabo. Uzi ukuntu bimeze? Ntabwo ndamenya amakuru ari guturuka he. Akoze iki? Kwa Lucas boss. Papa Manzi. Ntugira abagore benshi. Atikize. Imano wawe boss. Amusore ariko ta. Atiki nyine nibyo nkubaza. Ibintu byakomeye ari kumbwira mugiye kunyirukana mu kazi. Kubera ibikoresho byahabuze. Oya. Uragura muzigo se? Amakuru se ubundi yakuye? Nyine nanjye ndi kwibaza, ubwo nawe ubu numvaga ndi buze kubaza, kuko impamvu namubwiye nti nuza kubona umwanya uze kuza tubonane, ugahita umbwira ati reka nkurebeho n'ubundi ndi hafi. Ariko for sure nibajije amakuru ye yakuye kwande kugira ngo amenye neza ko ibyo bintu Ibyo bintu byagiye byagiye bidahari. Ejo. Ese kuki atakumva ko bamupakira umuzigo nabi aho yabivanaga, aho yabiranguraga? Ewe boss, wenda tutagiye kurya guca ku ruhande, deal tubiziranye. Oya, humura, ariko ugira ikibazo hari Mpumure. amafaranga. Kandi ikibazo njye bagiye kunyirukana habura akazi. Tuza, ariko hari amafaranga arimo hariya, si makeya, hari amafaranga menshi. Eh? Ese nubwo yakwirukana ndasubye ko atanabikora, kuko hari hagomba kuzamo SWAT, nibaza ko hashobora kuzamo n'inzego cyangwa se na polisi n'iki. Icyo rero nicyo kibazo gikomeye mfite. Ariko tuza, ugira ikibazo, turi kumwe reka. Biro se sijye nawe tuyiziranyeho? Ni njyewe nawe no Umuzigo se ntuhari? Amafaranga kandi nayo arimo. Ese tuvuge ngo ndarakwirukanye, miliyoni 80 zirimo hariya zinarenga, kuko ushobora kuba n'120 gutya, ubundi wabura ikindi kintu? 92 mbaze gutya ukuntu. Ubaze gutya. Urebye bari kuzi ayo bari kumpa, ubundi imodoka yamaze kugera i Kigali. Ubwo se urumva gahunda itoroshye? Yari mu gacinjiro. None se urumva 92 ntacyo, reka nguhemo 30, wabura ikintu uzikoresha? Of course ntabwo warya nkanjye, birumvikana kuko nicaye mpanga umutwe, mpanga gahunda uko byagenda, ibintu byose. Uri boss wanjye, abizi ko plan ari ibipanga. Ntacyo, nashyiraho 5, ntacyo da. 35. Wabura icyo uzikoreshamo, usibye ko atanakwirukana, agenda abizi, nubwo ntari kwibaza neza ahantu ayo makuru yavuye. Wese ubundi ngo mwabonana kuva? Oya, ibyo ntabwo turabona. Urajya urambwiye ngo nimba n'akanya nze kukunyuraho tuvugane numve, ntabwo nshobora kuba wenda ari amakuru nyine ugiye kumpa ntazi, ariko nanjye birantunguye, sinibaza ukuntu ayo makuru Ahubwo se amugezeho. Wabuze ko umukobwa wagiye no gupfa saho? Eh? Umukobwa ngo ni Neri. Azigize kandi. Ibyancanze ibyacu noneho kugeza aka kanya. Eh? Niba turimo turarwana na kampani, niba turimo turarwana n'abayobozi, ushobora kubona buraruga ugasanga ejo baranyirogeye, wenda ugasanga boss Oya, ibyo bitandukana nabyo, kuko ntaho uhurira nabyo ibyo. Ko nagize Ahubwo ubwoba. wimbwira ibyo, none se arwaye iki se? Ari mu bitaro, amazemo iminsi, nta nubwo avuga, nta bari ku mashini. Se ko Kuri bombo. batambwiye kandi? Nanjye binca. Ntacyo, reka tubone turangize ibi bya affaire yanjye nawe, ndaza kuvugisha bamwe ku ruhande. Wenda nubwo tugiye kuyirangiza, maze urwaye intambara ukurikirana umukobwa wawe numuvuze, ko n'amafaranga urumva turi kuyatwara muri kampani, n'amafaranga bafite, ko ndakeka nakuramo nka miliyoni 10, kampani yasigara ari vide. Adafite uriya mugabo umwiherero. Ko ari ko kenshi mbona transaction zivibora, uriya mugore wawe urabizi ntamworoheye, icya kabiri nanjye simworoheye. Hari ayo turi gufatamo. N'uriya mugore wundi mukuru ntamworoheye. Bayamwihorera, tuza, reka dupangire gahunda, umuzigo tuwugurishe, nguhereze amafaranga, hanyuma tuzumva solution azafata nyuma. Ubwo ariko nanjye aza gutuma muhamagara numve ikimuvamo, ariko gahunda yo ni kuri imeze, nta no kujya ku ruhande, amafaranga tugomba kuyatsindira tayari, nta n'ibindi. Ikibazo iyo nabibonye ivuye mu nzira. Wowe ntugire ikibazo, ntacyo muzaba. Ariko mfite Kuko jyewe turi kumwe. Igitekerezo. Kandi jyewe nziranye n'abantu barenze, wumve ko ntugire ikibazo na kimwe. Okay, reka nkwishingikirize, ariko mfite igitekerezo. Reka ndebe telefone yanjye. Yego. Mbanze ubundi nkurire umuzigo mu nzira. Icyo nicyo nshaka, ubundi amafaranga tube tuyafite. Wenda kubwira story ukuntu zimeze. Sawa. Aho kasuguruka uguruke kabisa. Umukobwa wanjye se kandi afashwe ute? Nabyo ndabikurikirana buriya. Okay. Karema, amakuru yawe? Cyane meza, ndashima ta, nta kibazo. Ndabona umeze neza. Ya. Kubanje kwigira uko nguko se? Ubwo mba mbuze uburyo nkubwira, ngira ngo ushobora gusanga ari wowe utari muri mood nziza, agatuma akuvangavanze. Oya, ndi muri mood nziza, urebye ibintu birimo biragenda biza, nta kibazo. Si nanjye meze neza, kubera ko ibyo mu kazi byo ni ibisanzwe, ni bya bindi umuntu ahoramo nabyo mu kazi gusa bisanzwe. Nta bindi. Okay. Yego. None se Clement, Karame. nta makuru yanjye? Niri nta yandi adasanzwe, ayo turi kabisa. Nta yandi adasanzwe? Bishatse kuvuga ko ibyo nshobora kuba nzi nawe urabizi. Ese naba mbizi ubwo nkakubaza ngo amakuru ya Neri mbizi? Ubwo nyine nagumana ibyo ngibyo nzi. Kereka wenda ayandi makuru wenda usanga ushaka adasanzwe wenda, ariko ntabwo. Ayaheze nyine ngiye ndimo ndakubaza, nta makuru ya Neri waba uzi? Erega cyagiye nagusize muri kumwe na nyina, nako cyagiye nagusize wicaye muri salo, nyuma nza kumva uri kuvugana na nyina igihe nari ndyamye. Wenda hari icyo nyina yaba yarakubwiye. Njyewe nyina nta kintu na kimwe yambwiye, niyo mpamvu ndimo ndakubaza amakuru ya Neri. Ese mama, mabuja umeze neza ariko? Meze neza. Nta makuru mfite. Ugiye kumbwira ko nta makuru ufite? Ariko ko numva wayatsimbarayeho cyane. Erega nshaka kubimenya kuko waganiriye na nyina, kandi nyina ntiyabura kubikubwira. Reka ushatse wambwira ukareka kumpisha. Urabona ntabwo mubaye turi inshuti cyane nk'uko turi inshuti. Aha cyagiye ndi mu cyumba aryamye, numvaga muri guseka muganira, nkumva mumeze nk'aba Aba nasize muri kurwa. Ihangane ko ndi gusekura mu bibazo. Murabonaga murimo murarwana. Mwararwanye? Turwana dupfa iki? Muri uru rugero kubitira mu kirere birancanga. Ntabwo twigeze turwana. None se ko wari ubonye twari turwanye, kuki wahise ugenda udakijije intambara y'abagore? Ega ni y'abagore. Abagore, umugore waravuze ngo umugore yagiye kurwana. Urumva? Ubundi Satani aramanuka akicara akavuga ati kanze mbereke uburyo bugome bukorwa. Niyo mpamvu rero nahise niba abana bashobora kunkuramo ijisho n'iryisigaye. Urabona urabona ko mfite akajisho gatoya. Kandi kari kuba kanini. Ese nigendera. Aho se Manzi we bite ku bijyanye nawe byo bambazaga? Shamanzi nyine biraho, nawe aracyari kwa muganga, ntabwo mbizi. Niyo mpamvu ndi kukubaza niba wabuze amakuru ya Neri umbwire nibura. Ariko se ariko wigeze bambimbwira? Wigeze bambwira ikibazo afite? Barabikubwiye? Bakubwiye iki? Ntazi ko mbona ise yikanga. Nta kintu uri kumpisha? Nta kintu ndi kuguhisha, gusa ni ukugira ngo umenye ko buriya burwayi nyine yaba arwaye. Nabuze nturamusura? Njyewe ntabwo ndamusura, nta n'umunsi n'umwe. Ariko si ubwoko bwo ubona umwana wamuhaga urukundo rwe nk'umubyeyi. None se ko Neri ntacyo mpfa nawe? Urukundo nararumwerezaga rwose rwa kibyeyi, nta kintu na kimwe mpfa nawe. Ntabwo yigeze antuka nk'uko nyina antuka, ntiyigeze ambwira nabi. Urabona ko akana kanavuga akitonze. Nta kibazo cy'uriya mwana. None se winjyana hirya, mbwira nyine icyo waba uziho. Ariko si ko ufite ubwoba. Njye ndimo ndakubaza ngo mbwira icyo waba uziho, kuko wari utangiye kumbwira ngo hari ibyo uziho. Barambwiye ngo afite ikibazo cyo mu nda, nibyo bintu arwaye. Koko se arwaye mu nda? Nanjye ko bambwiye ibindi byabiteye, nabaje impamvu yabiteye barambwira ntabwo nyine bampaye details, gusa nzi ko barwaye mu nda gusa. Ya mwana yise ni iki yaba yarariye cyamuteye mu nda? Ntabwo mbizi. Ko atajya apfa kurira no mu gasozi ngo agende arya ibiryo by'ahandi hantu, ko atabibasha. Kuriramo hano ubwo cyangwa mu nda niho mwatetse ibyo afite umwanda. Ubwo ni nyina waba warabitetse, ko atarya ibiryo natetse se? Ntabwo ujya umugaburira. Forome ndebana n'iby'iwanjye Manzi wanjye. Najya kumuhereza nyina ririya sasu narikira akaza avuga ngo nabugaburiye umwana we w'uburozi, akaza abimbwira. Sinshobora. Okay, ari document narinzanye nuko narinzirambitse hano. Reka ubwo ndazigusigira aza kuzihamagara azazisinyire. Bo tanziza ahubwo turi kumwe. Sawa. Nagize ubwoba ngo hari amakuru yaba afite kuri Neri we. Imana ishimwe. Chérie, ndakumva. Ibintu bya Manzi na Neri ubiziho? Chérie, njyewe buriya biriya bintu nanjye byarancanze. Kugeza n'aya masaha nanjye ubwanjye sinsobanukirwa ukuntu Manzi yabonaga ukuntu njye na nyina tutumvikana, akabona njye na nyina wa Neri ntabwo turi guhuza, nta n'ikintu na kimwe duhuza. Manzi yarangiza akajya gutereta uriya mukobwa wa Mana yanjye. Ibyo rero Byarambabaje, narabyumvise ndababara pe. Ibyo wenda iby'urukundo rwabo ntabwo mbifata nk'ikibazo, ariko se ni ikibazo? Yes, kubera ko buriya na Manzi numvaga ko ari nka musaza wa Neri, nubwo ntacyo bapfana. Ariko se kugira nubwo baryamana kandi ba ntabwo babikoze rimwe, kandi byanze bikunze ntibigeze basohoka ngo bajye hanze, babikoreye hano. Gusa hari igihe bariya abana batari bari hano muri uru rugo, iminsi yose, amasaha yose babaga bari hano mu nzu. Ese shaka turabigenza dute ko biradukora kuba inda barayikuyemo, kandi bayikuyemo ntabwo ari uyivanyemo. Bande bayikuyemo? None yavuyemo ite? Iyi nda yivanyemo tayari biba bigaragara. Iriya nda bashobora kuba barayikuyemo ikavamo nabi, hakagira ibisigaramo, akabyo biri kumukoroga. Kandi none guterana nta kibazo, ahubwo kuba barayikuyemo nibyo bintu bishobora kudushyira muri case ikomeye. Kandi Manzi aramutse agiye muri case ikomeye cyangwa n'umukobwa akajya muri, ni twebwe bigarukaho. Biriya bintu turabivamo dute? Papa Manzi, nanjye ubu byanshanze rwose. Noneho umwana wanjye nawe ntavuga, ntagira ute, nawe yabaye ikinya, mbese sinzi. Aravuga se? Aravuga iki? Ntacyo afite cyo kuvuga erega. None se Neri niwe wagerageje kuyikuramo? Oya, ni bombi, uko bigenda kose ni bombi. Ni kwa kundi kutagisha inama. Ariko se nkawe ko nzi ko Manzi muri inshuti, we nagiye yantinyaga, ariko se nawe ntiyakubwiye? Ako papa Manzi, umwanya wo kumbwira ko yateye inda ntigeze anambwira ko akundana na Neri, ngo araza kumbwira ngo yamuteye inda. Niyambwira ko akundana na Neri, njye ruriya rukundo rwabo nari kurwivangamo nkaruhagarika, ntabwo nari kurwemera. Mama Neri kandi nawe yataye umutwe, ati: "Umwana wanjye, umwana wanjye," kandi ndamwumva. Kandi none ikirenze ikindi, none nanjye muri business nari natinye no kubikubwira, reka mbikubwire. Ubu mfite igihombo, ejo bundi baranyibye. Nibyo maze iminsi nganiraho na Franka na Jimmy. Jimmy ni enjeniyeri, aba yambwiye ngo ibi bikoresho birakenewe, biri ku isoko, kandi nawe akabikoresha. Urumva storekeeper arahari, aba agomba gukurikirana ibyo bintu, akamenya ibyasohotse n'ibyinjiye. Frank nawe nk'umuntu ushinzwe iriya kampani yose yakabaye azi ngo iki ngiki cyabuze, iki nticyabuze. Ese urumva nta busobanuro nabo bafite bwo kumva? Nababwire nti: "Rero uko byagenda kose mbona ibyanjye, either mu mafaranga cyangwa mbona ibikoresho byaje." Nuko nababwiye. Nabo ndabona barengana. Ikibazo wasanga ari uriya mugore Nyirankotsa waba warazanye uri kugenda gutera umwakorega ntubibone. Kandi njye narabikubwiye no kuva mbere hose, uyu mugore wa kabiri uzanye hano mw'uru rugo, nta gihe na kimwe uzakora ikintu na kimwe ngo gitere imbere. Chérie, mbabarira, ibyo si byo turi kuvuga. Umwaku bibaho. Wabibwirwa n'iki niba ibyo bintu byo muri kampani atari we uri kubinyuruza? Abinyuruza ajyayo kereka niba bafite abakorana, ariko nabo ibyo ngibyo bifite igaruro byo, ntabwo nta n'ubwo bamubona ngo Ngabigarure turi. Reka turebe igisubizo cy'ikibazo. Yewe, narakubwiye ngo uriya mugore azagutera umwaku, uzasigara utoragura amashashi mu nzira. Ese kandi urimo uranjomba igikwasi mu nkovu. Ariko ngo ujombye iki? Baburetse ibyo nibyo ubonye bataranagurisha n'iyi nzu, wenda tuyisimbukemo tuyivemo. Basi dukore kugira ngo umwana ave hariya. Ese ubu turi kuganira ku by'umwana uri mu bitaro, uzanye ibya kampani ngo uri guhomba. None se kandi ntumenye ko byose ari we wabyiteye ujya kurongora umugore wa kabiri? Ubu iyo utarongora uriya mugore, Manzi aba yaramuteye inda umukobwa we? Iyo utamurongora ngo umuzane ahangaha, ese iyo umufata basi ukajya kumukodeshereza ahandi hantu, uzi ko Manzi batari no guhura n'uriya mugore, n'uriya mukobwa nako? Sorry. Bari guhurira he? Ariko se ubundi mamanzi mbwiza ukuri, urankunda? Aho kugira ngo uze urebe ikintu cyatuma umutima wanjye uterera, urimo ahubwo Ubundi se nkubwiye ngo ndagukunda wabigarurira hehe? Byakumarira iki ko n'ubundi wanyeretse ko n'ubundi kugukunda no kutagukunda byose byanyeretse ko byose ari kimwe? Byatumye utanzaniraho undi mugore wa kabiri. Niyo nakubwira ngo nkubwire se ndagukunda umwirukanira, byose kimwe. Nakubwira ndagukunda, nakubwira ngo ndakwanga, imbere yawe byose ni amafuti. Mamanzi, urambabaje. Wambabaje iki? Hejuru y'ibibazo nifitiye nawe. Haka ibibazo niwe wabiteye byose. Mamanzi. Byose niwe wabiteye. Iyo utazana uyu mugore ufite uriya mukobwa hano ngo tubane mu nzu, ariko uzafata uruhinja nurangiza ubyara impinja ebyiri ubakurisha ahantu hamwe, urebe ko utazasanga umwe yarongoye undi. Asoni warangiza ngo ibibazo hama hamwe, ahubwo urwana urwo rugamba niwe warwishigishiye.